akazi ari gukorera iyo kure manishima akazi karamuze bamujyanye nawe kure nyina za rimwe na rimwe amakuru se nta ni meza basabise bagiye ubumva usukuna yabaye inkumi ngo bihe asigaye ari ibirere yigize umuntu w'umuhatari mbe ubusinge mubona ngo ubegiye ngo muri siporo ujye umbwira nawe siporo z'aya masaha bazi ukuntu narimba kumva ubuse turataha tutababonye sha gusa reka nze muhamagare numva ahantu kazi ndahamagare tugasohoze n'ukuri none se ako namwe ndabona mukeye urakeye sigaye kanande sigaye mukuru wanjye yagiye burayi umva sigaye nyoheza amavuta y'uburayi ndakarekana sigaye niziga mukesha mukesha nta yuzi amavuta yitwa mukesha yagukesha ugakenya mu kugasiga rusa nanjye gutyo ubonanze gusa ntore musatsi wanjye ariko ko cyagiye igihe wabonye dore ubungubu ibi byose n'iby'iburayi barabinzanira iwacu ntabwo tukiri babandi uzi mugashyiramo ya mavuta ngo bayita direde abihinduza umutuku nyine ubu n'abantu basigaye badutinya muri karitsiye ubu no muri karitsiye nakubwira abaye umwana muto yanjye wumva narumwe uzi ko nawe ugasa neza ariko cyane nyine ni ya mana ihora irinda nukora imana ni nziza iri hepfo bravo ego murashima imana natwe turaho pe ubu rero nari nzindutse imana yari ibantumyeho niyo mpamvu ubona nazindutse imana yari kudutumyeho ndimo nsenga imana nagomeje kubona imana inyohereza hano ariko ngiye nabwana imana wambabariye ariko biranga neza pe uko nakabatekereje ndimo ndabireba neza uko byari bimeze niko nsanze mwicaye nta wicaye ku ruhande cyangwa ngahengamisha amabuno neza wabyeretse ehehe ndimo niba turiya mu gitondo ntabwo mushobora kubyumva iyo mana yagutumye ngo iki oya erega buriya abantu b'iminsi biragoye kumva iby'imana kuko hano hanze hadutse abantu b'abatubuzi bitwaza imana ariko hanze barahari nanjye nyambacaho bano bagenda batubura ariko njye sinde gutubura ndi kukubwira imana ivuga kandi ikagera gute igategeka bikaba kandi ibintu byo ubundi yikinze nta ukingura njyenda kubwira imana ikora ntago ari imana abantu urimva uri guhe nimara kubivuga ubundi nigendere ndabivuga nigendere ubyange cyangwa ubyemere ndabivuga nigendere ubuse ahangaha si ubwa mbere mbonye hamama hari ubwo reba nk'ubu ngubu uramutse ubyutse ugasanga umwana wakundaga yagiye kubera iki kutumvishwa iby'imana vuba vuba rero byihuse ngende fasita ndabivuze nigendere ntacyo mwatse ntacyo mubwiye ngende kugura iby'imana yambwiye ntabwo ngende guhagira iwawe hano ndahaze mu gitondo cya kare wowe uragiye nyine amaguru aracitse nayabonye aragiye reka njye ntabwo ndi gusabiriza ugeze wumva gusaba igikoma amaguru reka imana yacu ntabwo yaje gukina nawe ibi ngibi ndi kubivuga abantu bose bakakureba uyu atari mara nimba nawe ni amaguru we warapfuye inde arawe inde upfa mushaka mwakurikira imana hakigaragara ko ibonwa dusengere biveho iyo mana se yakubwiye ko amaguru yaciye arawe ubu ngubu ngenje hano njye kuvuga imana mukabyumva cyangwa mukarorera nkikomereza nkigendera nawe ubu nyine wa mugabo wawe uragera usanga bamujyanye dore ndetse wamutse wabonaga ndibwira ko uri umugore nta meta wambaye erega mujye mwembe icyo ni ikimenyetso cya mbere kikweretse yuko njye nari kubeshya hano imbere yanjye ngo imana yakubwiye ngo iki ariko ubundi imana yacu mwemera ko ibaho erega ubundi hari ibintu mugomba kugira ngo kumva vuba vuba byihuta banza umenye icyanzanye hano nkaza hano naje kugusabiriza nkaza hano naje kugusaba icyo kurya nkaza nkubwira imana kuki natakubwiye shitani se yo ntihari erega igihe cyarageze tubabwira imana uyu munsi ije guhana no guhemba vuba vuba byihuse hari ikintu mugomba kugira mwakora vuba vuba nkagenda ngasubira ku mana ikagira ikintu yabakorera ariko ari mukeke twumve igihe ntari kuvuga ko ari ukuri genda bivuga nigendere mubyumve cyangwa ni murorere nta biryo mwatse urumva inda yanjye iruzuye wowe banza wumve icyo ngusaba wadukorera iki kugira ngo nari nzi ko muri aha ngaha muzindukira ariko imana we yari izi niyo mpamvu naje yabikweretse genda byemera
ubundi baravaye umunyanga kumva nianze no kubona ni yitondere mwitonde mu bicimo kambira amatore njya kwa mutuza mabanze mwumva ico masa ibintu byoroshye cyane uruva ntago ubuzima bwawe wabugurana amafaranga ufite uruva ntago ngiye uruva ubukozi mba nazidutse hano nkaza hano hari ikintu musaba mwese uko muri batatu mugiye kwikora murumva nanjye njya ku mavitsenge ubundi iyi ndamubona wabanje ukadusengera njye mbanza usengera ba wicaye wumva ibyo imana ivuga ba wicaye ubundi mwatangiye mu byanga ariko muragenda mubyumva kuko imana iyi imana yabonye ibintu biba byabaye vuba vuba rero mugiye gushakashaka uburyo mwabona amafaranga 600,000 ubundi ngende ku mana mutuze mwumve ayo 600,000 ni ayo guha imana ntabwo ari ayo guha njyewe gusa ngenza ntabwo ngenda shaka tujye mu byanditswe byera kera umuntu yatangaga igitambo cy'inuma y'inungura ihene itagira ibara byose ukazananamo igitambo none ibyo hene ntabwo zigihari ihene ziri mu makofe yacu muvane n'ihene mu makofe muzane z'ibinama zijyane ku mana ugere vuba vuba nimburi na pasiteri none se pasiteri ayo mafaranga ntituyaguha uzagenda uyageze ku mana gute yababwiye ko ari imana yashaka yego uyu mupasiteri ko imana yashaka imana ishaka amafaranga imana yaguze imana ishaka yewe vuba uyu muntu uruzingo aradutekaho imitwe ngo nabapasiteri babambare imishero ariko njye nari namukoreye I'm going to go to the house. Yaribonyije kuyashakira amafaranga simana irakenye ko gimutima abafaranga yegora hako mutima wagirasubira mu yego nyine ucika amaguru amafaranga yashaya ari kuri ya mwamubonye ko inkandagira bitabo ese mwabonye inkweto yarambaye yambaye bya rugabire hongo igishanye kirekire ntazi usokoko ure wako pasteri yambaye bibiri eh hari nabandi babitwaje ama costume bitwaje ibikapu nabarabanyamitwe barangwa bari bagenda gutya gusabwa bwaze nukure arebe nishidoka pfuye zarenga ukashaka